ngubu iyoboye n'urutonde rwa shampiyona. Yanyuze muri Vipers, ubu yari ari muri Bull. Anyura muri Sona, ariko iyi Sona yaje guhinduka Toro United, ubu ni Toro United. Ayo makipe yombi yose yagiye ayakinamo uyu mwaka, ariko tukaba twavuga ko ariho yigaragaje cyane muri phase aller ya shampiyona mu gihugu cya Uganda, kuko iyo kipe yitwa Bull akinira amaze kwitsindira ibitego Bull 8. Jinja harya ni iyi Jinja. Amaze kwitsindira ibitego 8. Ikipe ye iri ku mwanya wa kane. Wa kane n'amanota 24. Ubwo ibanzirizwa n'ikipe ya Express yo ku mwanya wa gatatu, na Vipers yo ku mwanya wa kabiri, na KCC iri ku mwanya wa mbere. Ni umukinnyi ukomeye nk'uko n'ibitangazamakuru by'iwabo bibyandika, ariko niba ari bya bisingizo byo kuvuga bati umuntu avuye iwacu, reka tumwandike inkuru ikakaye, kuko uwitwa David Sabiriye yavuze ati uyu ni umukinnyi ukomeye cyane, ati ni umukinnyi ufite ibibaraga, ni umukinnyi ugira agressivité, ati imbere y'izamu ni mudahusha, mbese ngo riramuhumurira, apfa kugera imbere yaryo gusa gushotamo Ngo agatsinda igitego ngo biramworohera. Ngo n'ubwoba batagira. Ngo ntagira ubwoba imbere y'izamu, bya bindi. Ntagira ubwoba, ngo aggressive forward. Ba bandi ba rutahizamu bacu ngo bagere ngo imbere fast forward. Bagera imbere y'izamu, aho kuritaha bakarihunga, we rero ngo araritaha, uyu Musa Esenu. Ubwo rero nabivuga, ariko tumaze iminsi tubavuga, Efuremu, ni inama tumaze iminsi tubwira Rayon Sport, tuvuga tuti se muzajya mwizirika aho ngaho muri bya bihugu bya za Ghana na za Nigeria na za Cameroon? Nibyo koko habayo abakinnyi bakomeye, ariko si uwo mukinnyi ujya kuza mu Rwanda akambuka muri test muri utazi. Test utazi ntaho yakinnye rimwe na rimwe hagaragara. Na style rega, none se ntabwo wibuka abantu nk'aba abakinnyi bagiye baza bagafloppinga hano mu Rwanda, ariko bakaba baragiye hanze, ubu bakaba ari ibyatwa, bakaba ari abakinnyi Tukavuga b'abahanga. tuti, Arasane Tambura umwe Karekezi yirukanye, ubu se nta nubwo ari ku rwego rwo gukina mu Rwanda. Reka reka. Reka reka, ntabwo yahagera rwose. Tukajya tuvuga tuti wakwigiriye hafi yawe abakinnyi uzi ushobora kubona mu buryo bworoshye, akaba ari bo urebamo. Yanganya, uyu Musa Esenu anganya ibitego na Cesar Robi Manzoki wa Vipers, uyu ni Umunyekongo, bombi bafite ibitego 8. N'uwitwa Ibrahim Simbe nawe afite ibitego 8. Ubu rero baje Se Alfred aje asanga Mayeri Dinjeke wari uri mu Nzove na Cedric, ni Umunyanigeriya. Akaba ni abantu nta Aba ngaba bazanwe na manager wa, hari nawe wazanye Karisa Jamil, wazanye na ba Mutebi. Amakuru ngo ni uko muri Rayon Sport bavuze ngo reka da. Muri Rayon Sport ngo bamaze kurambirwa ibyo abakinnyi agenda bazanira, nubwo bavuga bati yagiye kutuzanira Mariko Sarpong ngo Sarpong. birafata. Atariko na Sunday Jimo Batari ku munota wa nyuma. Bati icya mbere ntabwo aba yagiyeyo ngo uvuge ngo yarababonye, nawe nabo bamupfunyikira bakamwoherereza, wenda akaba yabadushyikiriza, ariko kandi ntabwo aba yababonye. Bati rero amaze iminsi adupfunyikira ikibiribiri, bati niyo mpamvu tugomba kumwihorera tukareba abo dukorana nabo. Hanyuma bakaba rero bihisemo kuzanira uyu nguyu Hari ibintu Musa Esenu. bya gapapu byadutse. Bo sinzi niba ari ugutwika kugira ngo abantu bumvikanishe ko bakoze, cyangwa kuko niba biba byabaye gusa. Ubwo wenda Nayishimwe Kivaraza kutwunganira. Umuntu ukumva araguhamagaye ngo umukinnyi bari bamunyereje ngo ku kibuga, ngo ubu ndyamiye amajanja, ngo bageze kuri hoteli, ariko ngo bari bamujyanye. Ese bande? Bati kipe bita APR, ubuyobozi na Eto ntibari bamujyanye muri Kiyovu. Ndetse APR igurira Kiyovu? Uwuhe? Uyu nguyu Esenu. Oya, ahubwo AS Ibi Kigali bintu nayo bibaho. numvise ivuga, ariko se fure Ngo na AS Kigali. Oya, nanjye reka nkubaze, ubundi se umuzanye utari tayari kumwishyura, wahita bari amwishyura free. ntiyamujyana? Ibyo nta Ariko se ikintu nibaza- nta nubwo aba bari no kunyereza. No guhera kuri ba Etienne. Nta nubwo aba ari no Ubundi umuntu kunyereza. abaje yahamagawe nande? Nta nubwo bari no kunyereza. Uramutse wamuhamagaye ukamubwira uti rero reka tuvuge ko wenda ari njye bahamagaye, Leonidas. Leonidas, Efuremu urampamagaye uti ngwino hano ndagukubita 20,000 ujye unkorera akazi. Nahagera nkasanga 20,000 kumyatanyata ntabyo ufite, hakaboneka undi avuga ati Leonidas rata iyizire. Ubundi se sinakwigaba? Ibyo byaba ari igitangaza niba Rayon Sport yahamagaye uyu Musa Esenu, ikaba yamuhamagariye ubusa, nta kintu ifite. Izindi kipe zifite amafaranga mu mufuka zihita ziyavanayo ziyamukabukire da. Aha. Ehe. Reka twakire umutumirwa Ariko muri wacu rusange, mbere yo Fred, kujya mu yandi ma ekipe. icyo nari ngiye kuvuga, nk'uko n'umuntu yabidusabye ngo tumuvugeho. Umupira wacu hari igihe unagorana. Uyu Musa Esenu rwose akaza n'ibyo bitego 8 bye abifite, ariko Byagera byagera mu hano bikanga. Rwanda, gukinana n'abandi, gutozwa nabi, gukina wenda ku Ariko ntabwo ari umupira mushyira wacu ku gusa. mwanya. Si umupira wacu gusa, Leonid. Kuko Wibuke Chelsea yarekuye Lukaku agenda ari free, bamugarura muri miliyoni mirongo Ni icyenda. ibintu rero N'ubu bibaho. ngubu ntabwo araba Lukaku. Ni ibintu bibaho. Wibuke umuntu Kevin De Bruyne, wibuke Eden Hazard, wibuke Momo Salah. Reka wenda Noneho oya, turaza no kubibaza ikindi, Kevin, ahandi nawe ni umukinnyi wahinduye. Aha ni n'umuwinger, njye biri bunyorohere. Ahandi ujya kumva ukumva nko umukinnyi akaba ari umuwinger, akaba afite ibitego 8, 9, 10, bitewe nyine n'uko ikipe ye ikina cyangwa se n'abamutoza uko bamutoza. Ariko ahangaha dusa n'abamenyereye ko umukinnyi ugomba gutsinda ibitego byinshi ngo ari nawe twita umwataka. Nk'ubu ngubu Kevin ntitwamwita umwataka, ngo ni ugukomeza tuvuga ko ngo akina ku ruhande, kandi 7, 11 nabo baba ari abataka, ashobora kugira ibitego Turaza 9 atari kubigarukaho. umu center forward.